Ndabashuhuje ba nyakugira Imana, ndabashuhuje bene u Rwanda, nimugire amahoro. Ndabashuhuje rero, ndacyari Ruti Rutikanga impunzi amacumu y'impangare ya Kajije bene Mparara batyaza n'ubugi nk'abamihigo itarambira abahungu iminyago icyenda urwo bazigitera igitaramo gihimbaje. Nkabe nkataza kurara ugomba ngo intwari yabyirukanye gutsinda singa nibwo nshaka u Rwanda nikora umuheto wanjye muhimbajemo intanage intambara ndayirema. Mu gihugu cy'umuhinzi umwanzi muzahagana baba barampamagaye maze mpurura na Rugina bigize izongera ukaba urwamukuza bacuranga mu mbuga ruberwa n'imanzi ku mubiri utica umugambi w'impuruza rujyana isaha mu bihogo iza yivuga iri kumwe rero na Rutagwabiza iminega inkuba zisa mu muhogo rwa mugabo nyir'ingimbi zisanganizwa ingoma ni umugabo w'iruyumba muri ikisesura imbibi ikaba mu mpariza y'impeta igasa n'inyamibwa rwema ikaba ari itegeko ingeri impinga zamborera mu ntanyamusozi hagira ziba ziteretse inyamibwa bakubuye Imana abahoranye rero yo kurata izabene Rukara basanze zigaramye bazikuruka amahembe yabagejeje i Nyaruguru rero bataje umwuga nyambo baragiraga se ko bazitanze za nkuba zimurambe ndoho zirahagurutse ndumva umurisho si umwami arazihamagaje zirajya kwambara inkuba ndebe. Ndakubwira Rugina bigize zogera ukaba urwamakuza bacuranga mu mbuga ruberwa n'imanzi ku mutwe rutica umugambi w'inkuru rujyana isahaha mu bihogo yanjye mihigo nyizizanamo nsa n'uvanye impehe ibwami mpemuke mu mataba ya mwiza bati twamubonye uwo nguwo ni Ruti ni Rutinywa nimba ngo bahigana amakenga. Ubwo kandi iyo naje nuko nza nje ngo mbasuhuze, ntabwo nzanywe na byinshi, munkundire tugwane mu byano aho muherereye hose. Muri iyi minsi, mu gihe twamaze kugera mu minsi isoza umwaka, ubwo ndi kuvuga mu mezi y'ukwezi kwa 10, ukwa 11 ndetse n'ukwa 12, iba ari iminsi rero iba mu bukwe. Ngaya abavuga amakwe, nta makwe abamo, habaho ubukwe. Ushobora kuba urimo wibaza uti: "Se kugira ngo ubukwe bwanjye bugende neza nzakenera iki?" Kugira ngo ubukwe bwawe buzagende neza, ndakubwiza ukuri, uzakenera abatahira, kuko uwo mukobwa nimba atari umukobwa nkuri, atari umukobwa buri se uko wabyumva simpuzi, ukaba ukeneye ko umukobwa wawe azakoshwa ndetse agakobwa nk'uko bigomba mu muco, uzakenera abatahira. Si n'ibyo kandi, uzakenera umuhuza w'ibiganiro ariwe ukunda kubazwe nka MC. Nimba rero uzakenera MC mwiza, kubera icyo udashobora kumpamagara ngo nze ngufashe? Mpamagara kuri 0786163123, 6163123. Ubundi nze twibanire, nze twitaramire bitinde. Ndi umutaramyi rero udasobanya, ndi umutaramyi w'intajorwa aho na.